Itangazo. Ariko ko abaturage ba hano muri hehe? Ntabwo muzi ko nafunguye ibyo kwigisha gutikura mwa bantu? Kuri make nakwigisha gutikura we. Itangazo. Itangazo. Bijyanye n'iki? Mfite itangazo ryatanje. Mfite ishuri ubu ngubu, nafunguye ishuri wakiriwe. Rikora iki? Nafunguye ishuri riri kwigisha gutikura. Iryo shuri nawe rigukwiriye. Ni ishuri ryo kwigisha gutikura. Gutikura? Gutikura fresh. Aha nyine uba umeze neza, uri mu myota. Ni ku mafaranga make cyane, make cyane. Ngo harimo amafaranga, wapi kabisa. Hako se mwana. Kanyagirwa. Mamayi we, mamayi we. Ibikarita biri mu nyuma bakagira Imana mwe we. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Itangazo, itangazo, itangazo. Itangazo. Ariko ko abaturage ba hano muri hehe? Ntabwo muzi ko nafunguye ishuri ryo kwigisha gutikura mwa bantu? Kuri make nakwigisha gutikura we. Itangazo. N'imiti ntibayifata. Ishuri ryanjye ntabwo menya. Yabaye inka we. Salama, salama. Uri kujya se gusa? Abantu barimo ngenda gutyo. Uri kujya se? Niko Kandi. urumva njyewe reka story wa. Mfite ishuri ubu ngubu noneho kabisa. Unafunguye ishuri mwa mwigiza abantu mutarangije amashuri. Yabaye inka we. Ishuri ry'iki se none? Ishuri. Mfite ishuri, iryo shuri umubwiza ukuri. Ni ingenzi mu buzima muri iyi minsi, iryo shuri ni ingenzi. Ishuri wajyamo rero sinaryiga habe namba. Oya, njye ntabwo ndijyamo. Njye ndaryigisha, ntabwo njye ndijyamo. Jambo nagukurikiranye rero twagiye. Ufite amafaranga se? Dore ukuntu ishuri rimeze. Ishuri ryo kwigisha gutikura wakenewe. Mu iyi minsi ibintu nk'ibyo ni ingenzi. Gutikura. Noneho nkawe rero umuntu abizi we ntakizi. Nahita nkwigisha iryo shuri ndarifite ryahagaze. Yebyo rero njye nta n'ibyo ushaka habe namba. Umva se man. Reka, reka, reka. Umva se. Kandi wowe nta n'ibyo uzi. Wowe niba utaneye umwaka usinze kandi komeza akazi. Itangazo, itangazo. Ndumiwe. Ibintu bisigaye bigoye. Umuntu ni ukubyukira ku mbuga nkoranyambaga. Mvuye mu rugo nahunze inzara. Itangazo, itangazo, itangazo. Ese bro? Bimeze bite se? Ni sawa. Biracamo nta ribi. Ntari bito. Nawe rero nawe babuze imikoro babyukira ku mbuga. Hano umuntu nyine shaka ibintu biba byabaye danger. Ibintu byabaye Twabuze n'akazi se. Akazi se kaburi ibyo nongeye buraka ngo ukuri. Naje n'igisubizo cy'Abanyarwanda. Naje n'igisubizo cya buri muhungu wese Kagira inkuru rero. n'umugabo. Ubu rero ubundi haririmba. Mfite ishuri ubu, nafunguye ishuri. Ishuri? Narifunguye. Rigaburira he nanjye? Wowe naryo shuri warijyamo. Ikibazo se mwana kubona n'isazi? Dore ishuri nafunguye wakiriye. Iryo shuri nawe rigukwiriye. Ni ishuri ryo kwigisha gutikura. Gutikura? Gutikura fresh. Aha nyine uba umeze neza, uri mu myota. Iryo shuri narifunguye. Birakora se? Birakora, ahubwo ikintu gisekeje. Umva, nta nubwo ndi guhenda, ni ku mafaranga make cyane, make cyane. Nimba harimo amafaranga, wapi kabisa. Hako se mwana. Handi iki nacyo kiragiye kwira kuko mbona abantu, mbona abanyeshuri koko. Ariko reka nkomeze. Umva, ndatanga itangazo, mva. Meze gute? None twari tunaherukanye wakintu. Wagahise mwana. Niberaga aho ngaho rwose. Ariko nawe ibintu bamo biriho. Iki se? Ibintu bamo biriho. Ibintu mbaho byinshi. Mperutse kumva. Oya. Niba nshaka kuvuga ka kana natikwe. We usigaye Surprise, motherfucker. Gutikura njye ndapfukamisha nkanapfukamura wakintu. We ntabwo wandusha. Uzi ko byo urwego ngezeho ushobora gutikura umuntu ntera n'ikinyuma kandi we jye nawe. Yumvira umugenga, njye nakubwiye ngo natikuye umuntu tumangamanga. Yumve rero mari tumangamanga none cyari gise. Itangazo, itangazo. Mwaje nkabigisha gutikura mwa bantu koko. Itangazo, itangazo. Reka ye. Ntawe koko urangonga kandi mo nanga itangazo. Bijyanye n'iki mwana? Bijyanye n'iki? Mfite itangazo ryatanje. Mfite ishuri ubu ngubu, nafunguye ishuri wakiriwe. Rikora iki? Nafunguye ishuri riri kwigisha gutikura. Gutikura ngo nyumva nk'iki nacyo kandi ni ukuko abantu igihugu gifata ibintu kikabyorora bikabibika. Ibintu gutikura ntabyo uzi. Ntabyo nzi kabisa. Igihugu cyararumbije. Iwanyu nibo barumbije. Njyewe na n'ubu ngubu n'ubu utanabizi ndabikwigisha. Gute rero? Dore- Nyigisha turebe. Sasa aha ngaha niho nkwigishiriza. Wowe ni uku wowe. Nyine wowe ukuntu babigenza. Ibyo gutikura se? Dore babigenza uku. Ni kwa kundi bagira uku nguku. Ibyo byihorere. Mbase. Mbase gaswe. Hako se mana isinije koko. Ndabona umuntu koko. Itangazo, itangazo, itangazo. Wowe urimo uravuga gutyo, uri kumva? Njye ndakubwiye ngo uburyo nikurana natikura umuntu utumangamanga, uri kubyumva uko nyine abona Ariko wowe ibyo uri kwemera byose ntabwo we wandusha. We wandusha wowe. Itondera nkubwire, ndacyakubwira ibigwi byanjye. Ndabyumva ariko nta nubwo mbyemera. Dore naramufashe, uri kumva ko namutikwe, namufashe muhambirira hano none nkajya mutikura ntera rondage, uri kumva? None ibibazo umuntu atikurira. Wowe nawe warenze. Ariko bose nanjye ubanze wumve. Njye mutikura dutera n'imishinwa. Imishinwa twikaraga mutikura mutikura. Nari nararangiza rero. Man, ndamutikura Uzi ko kikamurenga. njyewe uyu muntu anyinishije, uri kumva? Ushobora gufata, urabona kuri wa mugozi banikaho imyenda. Nshobora kugutikura twinaniye kuri wa mugozi. Urumva ukuntu ndenze? Ugatikura umuntu. Turi ku mugozi twanitse, twanitse. Kikamureba. Twanitse. Nawe urarenze bana. Itangazo, itangazo, Eh, man. itangazo. Bimeze bite umusazi? Umusazi biracamo. Itangazo wowe wasaze pe. Wasaze ryari bica? Ntabwo nasaze rwakiye. Biragarukana kera rero. Bicamo ko Birarukana Yaragafashe kera. umuntu ndumva ari gutanga itangazo. Karabaye. Itangazo rigira iti ujye kwiyandikisha udaha amafaranga. Kwiyandikisha harimo 2000 bingahe? Nubwo muzi ibyabaye, umuntu arakize nafunguye ishuri. Yesu we. Mu ishuri. Ryigisha kubyina, ryigisha kubyina. Ritanga amafaranga. Yesu we. Ishuri ritanga Ubu amafaranga. ni irya muzika. Irya muzika. Irya muzika. Kiryo shuri ubundi byo kwigisha. Iryo shuri urumva ni ishuri ryigisha gutikura fresh. Reka nkubwire, iwacu bambyaye imita niko. Noneho twebwe jewe kugira ngo wemere urwego tuba turiho. Jye ni kuri umuntu ntera n'umushinwa dutikura twikaraga mutikura. Ibaza njyewe ko ashobora gutikura umuntu turi kumangamanga. Mwe mushobora kuba muzi gutikura ko Wowe mutazi wowe gutikura urazana fresh. amashuri wowe. None se utikura gute? Nubu uramufata uko ugahita umukubita. Byabaye inka. Rimwe ugahita wigendera. Niryo niryo shuri ndimo ndakubanga akagizipa. Twageze mu kigo ndani niho bibera ubu. Amana iki kintu si Iryo shuri mwe muza ahubwo mbigishe mwana. Wowe Njye mfite amasomo. umuhungu ni agatuza. Mwana dukubite umusazi. Wowe turimo ni agatuza. Mwana ndabigisha, mwana ndabigisha. Urambura uriya mutipe ngaratikura. Ubundi ubwo tukivunnye umugongo. Gatikura Iyo imiri mu tukimena amabya rwindi. ahubwo. Wowe uratikura wowe utikura ikimana. Gatikuri sina kahambira. Mamayi we, mamayi we. Ibikaritasi bimuri umugongo kagira imana mwe we. Ariko si uko naziraga iki. Ubundi mba nabuze imikoro. Mamayi we. Yarararararara. Usajya mu rugo kagira imana. Yarararararara. Ntagende atiheshye. Tangira. Sha ibintu bisigaye bigoye. Umuntu ni ukubyukira ku mbuga nkoranyambaga. Ntabwo uzi ukuntu bimeze. Njyewe nabwo ko ufite icyo cyo gutikura byatanje. Yumva nawe gutikura bizi wowe. Ubundi wakira ubura rero. Njyewe mfite n'utuntu tw'utumanyeye. Mfite gukoresha uburyo niba warafite n'umugore cyangwa ufite umuntu mukunda. Mani yose nimuyisubiremo. Tangire rero. Meze gute G? Sha umva reka nkubwire. Eh, Nawe none. twari tunaherukanye wakintu. Wagahise mwana. Sha nibera. Tangira. Noneho wowe urimo uravuga gutyo uri kumva njye ndakubwiye ngo uburyo nikurana natikura umuntu utumangamanga ariko byumva. Yesu we. Mu ishuri. Ryigisha kubyina, ryigisha kubyina. Ritanga amafaranga. Yesu we. Ishuri ritanga Ubu amafaranga. ni irya muzika. Irya muzika. Irya muzika. Nagahitanga amafaranga. Uko ari amabwiriza ukuriye mu Rwanda. Iryo shuri ubundi byo kumenya. Iryo shuri urumva ni ishuri ryigisha gutikura. Eric. Iriya mpande ifata akaguru. Ndetse ko arimo aranyicunda we. Ni umuntu ukura ndabavuna. Akavuna nkana. Zana sha fata hano ngwereke. Zana ku kaboko kanjye. Oya iyi ni umuceri tugiye guterura. Twagiye agashira. Wayitanze. Ariko se kanyagirwa n'ubundi birahuse byo gasa. Ibicucu n'ibirebana Tugira biraseka. action man. Action. Urambura uriya mutipe ngaratikura. Ubundi ubwo tukivunnye umugongo. Gatikura Iyo imiri mu tukimena rwindi. amabya ahubwo. Wowe uratikura wowe utikura ikimana. Gatikuri sina kahambira. Ambonera. Shagira bose. Twagiye. Mamayi we, mamayi we. Ibikaritasi bimuri umugongo kagira imana mwe we. Ariko si uko naziraga iki. Ubundi mba nabuze imikoro. Mamayi we. Yarararararara. Usajya mu rugo kagira imana mwe. Yarararararara. No. Ubu namaze kwikubita hasi bya ubwo we shapure mu tayari rwano wawe. Twe tayari se tutaba. Urajya mu n'umugongo rero kanyagire. Ubu n'umugongo bunyuma. Umugongo wanjye nawe wabona Naba papa. ngumukiye wandaya. Ni kwigisha umuntu mwana buriya wabwe mwana Nyine ni umwarimu. Hena amaso mani mwana. Nikubite mwana we. Nikubite. Mwarimu yigishije nabi. Wereka Wowe koza washyiraho ushyiraho inkoni. Iriya nayo banguriye wowe yikoze mu manizi. Va muri tambonere. Kanahe nivire. Oya mera nk'ugiye gukubita gutya. Uriya arimo. Check imana yarimo. Natwe abana dukunda zirimo komedi.